Ikindi basanze kigomba kongerwa mu masomo ahabwa abayobozi b'amashuri n'ababungirije ni ukugendera ku ndangagaciro z'Abanyarwanda n'iz'Abanyafurika. Et nous avons aussi 3 modules sur la revalorisation de l'identité africaine et rwandaise, c'est-à-dire de pouvoir inclure la culture dans l'éducation, ce qui nous donne un atout de taille dans la reconstruction du jeune ici au pays. Umusaruro wavuye mu mahugurwa agenewe abayobozi b'ibigo by'amashuri ku miyoborere n'imicungire y'amashuri ntubonwa n'abayahawe gusa. Ahubwo n'abayobozi ku nzego zo hejuru haba ku ruhande rwa Minisiteri y'Uburezi n'urw'umuryango wa BVOB bemeza ko umushinga wa School Management wahinduye byinshi. Ikindi kandi usanga gishimishije ni uko wafashije Minisiteri y'Uburezi kongerera abayobozi b'amashuri ubumenyi mu micungire y'umutungo w'ishuri. Iki ni ikintu cyangombwa cyane. Kuko tutagishyizemo imbaraga amashuri yacu ntacungwe neza cyaba ari ikibazo kitoroshye. Wadufashije kandi uyu mushinga kongera abayobozi b'amashuri ubumenyi mu igenamigambi riganisha ku iterambere ry'amashuri bayoboye. Uvuga ngo umuyobozi w'ishuri ateganya ate ategura ate igenamigambi mu bikorwa byo bya buri munsi cyangwa se mu cyerekezo cy'ishuri ayoboye. Ikindi kandi wadufashijemo nuko byadufashije cyane cyane abayobozi b'ibigo by'amashuri byafashije cyane cyane gukorera mu mucyo kandi no mu bwuzuzanye iyo hashyirwa imbere icyo twita accountability. Uyu mushinga wakidufashijemo cyane ku buryo ubona icyo kintu nacyo cyaragize ingufu n'imbaraga kandi ugasanga ko bifite isura n'irema. Mbona imyaka 8 uyu mushinga umaze haragaragaye ibyiza bijyanye n'ubushobozi bw'ubuyobozi bw'amashuri. Ntanze urugero nk'aya mashuri yibanze imyaka 9 ya basic education. Abayobozi b'ayo mashuri ahanini batangiye bamwe muri bo bakirangiza mu mashuri y'inderaburezi. Uyu mushinga wabafashije kubona ubwo bumenyi mu buryo bwihuse bwatumye bashobora kuyobora ibigo by'amashuri. Mu burezi muri rusange tubona iyo turebye amanota y'abanyeshuri basohoka mu mashuri yisumbuye ko hariho gutera imbere mu ireme ry'uburezi. Nibaza ko uyu mushinga ugize akamaro gakomeye, ariko nubwo nabivuga ntyo bigaragare yuko urugendo rukiri rurerure, hari byinshi nanone bishobora kuzagerwaho. Hagikenewe ko ndetse harushaho gukorwa byinshi, ubuyobozi bw'amashuri bugatezwa imbere, kuko nk'uko nabivuze ubuyobozi bw'ishuri bufitiye runini kugera ku ntego yo kwigisha ariyo guteza imbere ireme no gutuma abana biga bakamenya bakagera ku bwenge bateganijwe kugera. The VVOB school management story is really a success story. It has been introduced nationwide, almost every school direction in the secondary education has been trained several times in different subjects. And as we heard during the last management board meeting at Miniduk, where we were invited, there is really a measurable improvement in the management of secondary schools thanks to this successful program. Biragaragara ko umushinga wa school management wagize uruhare rukomeye mu guhindura imikorere mu bigo by'amashuri, ibi bikaba byanazamuye ireme ry'uburezi. Icyakora haracyari bikenewe kugira ngo ibyagezweho bikomeze bitere imbere. Mu bikenewe harimo no gukomeza amahugurwa. Murabona ko tugenda twagura gahunda z'uburezi. Twavuye kuri 9 years, ubu tugiye kuri 12 years. Ni ukuvuga ngo ibigo by'amashuri bizagenda byaguka. Ni ukuvuga ngo ibyakira lower secondary byo twita tronc commun bizagenda byiyongera. Ibyizakira upper secondary byo bakunda kwita ngo section bizagenda byiyongera. Abayobozi bashya bazagenda bazamo. Tukaba twumva rero ahubwo bafatanya na Minisiteri y'Uburezi tukabanza tugaherekeza iyi gahunda neza
yamara guhama icyo gihe nibwo nka VVB cyangwa se school management program ubwayo nkuko yakabaye twavuga tuti iki kigo aba bayobozi biragaragara ko bafite mu by'ukuri kariba ubushobozi bwo kuba bakomeza gukora ubwabo nibyo twakwita sustainability badufashe muri sustainability y'ibi bikorwa kugira ngo ejo hazaza ahubwo tuzahita tuva ku kigo cy'ishuri duhugura ibindi bigo bigikikije nk'ibyo twakwita satellite cyangwa se biri muri uwo murenge byaba bitarahugwa kuko icyiza dushima naho babwiye nuko bahugura ari abarimu b'amashuri abanza babageraho abayobozi baho bakagera no ku mashuri yisumbuye iki ni ikintu gishimisha cyane ukumva rero ko ari umushinga kuko twasaba yuko waza reka ukabanza ukaduherekeza tugafatanya iyi gahunda y'uburezi bw'ibanze bw'imyaka 12 nayo ikabanza ikanoga tukaba twizeye ko abayobozi bose b'ibigo bahugura gutanga amahugurwa ku bayakeneye bose ni ngombwa ariko kandi ni ngombwa cyane kubafasha kumenya gukoresha imbumba nyigisho cyangwa module bahabwa module twazanditse ku buryo bwo kuzigisha ariko noneho dukwiye kuzikora ku buryo bwa manuel ntuzi yuko iyo uguze appareil ari yo yose haba manuel d'usage ushobora ubwawe ukaba wabyi ukagenda ubyigisha ubyibonera ngo kubona iriya kamera yawe iyo bayikoherereje ntugomba kugira ngo ujye kwiga bakoherezanya n'igitabo ukajya ugashobora kubyigisha dukenera uko twakora manuel abantu bashobora gukoresha bari iwabo mu mashuri yabo bwite kandi bakabyumva kandi ibyo byose bikaba tukabishyira no mu kinyarwanda kuko hari abantu benshi batazi indimi ubishyize mu cyongereza hari abatakizi ubishyize mu gifaransa hari abatakizi ariko ikinyarwanda twese turakizi numva byafasha abantu kugera ku ntego yo kumenya school management leadership igikorwa kirushaho kugira akamaro iyo gishobora kuramba kigahoraho niyo mpamvu hafashwe umwanzuro w'uko mu myaka itatu iri imbere umushinga uhugura abayobozi b'ibigo by'amashuri wahinduka ukaba urwego ruhoraho muri minisiteri y'uburezi rukora izo nshingano ndetse ayo masomo akaba yakwigishwa no mu mashuri makuru y'u Rwanda minisiteri y'uburezi ibinyujije mu ishuri nderabarezi rya kie yewe no mu mashuri twakwita Rwanda College of Education turashaka ko aya masomo izi nyigisho za school management izi nyigisho zashyirwamo yewe bikamanuka bikazajya no muri za TTCs bityo hakazajya hasohoka abarimu bafite skills mu miyoborere y'amashuri ikindi giteganyijwe nuko abahugurwa ku miyoborere n'imicungire y'ibigo by'amashuri bahabwa impamyabushobozi kuzamura ireme ry'uburezi ni kimwe mu byitabwaho cyane na minisiteri y'uburezi abayobozi b'amashuri rero nibakoresha neza ubumenyi bahabwa imbumba nyigisho batahana n'izibi zo kubika mu kabati nta kabuza iryo reme rizagerwaho kandi ni mu gihe kuko iyo amashuri ayobowe neza imyigire n'imyigishirize nayo igenda neza.